di urase kuka ji ase mana ya anji ugushi ane ndabukizwa nane koko kugeza no koko amisha akasrama gafaranga chama nae nasugo umva ndapenza base no koko sibyo ngira no kuri mama ina ndatse muri nanga aba bari gupanga tiko Wese ni tewe no mwa. Haro boss. Yego sha. Mano inanga yinjiye mu nzi wawe. Ndabona bikinjiranye hamwe na mabuye. Ngo? Bese gafara kugiye. Ako Antoinette samuri nanga aba bari gupanga tiko. Amanira gafaranga di urase kuka ji. Ase mana yanjye. Ubushye ane ndabukizwa nane koko. Ma uja. Karame. Urakoze rwose. Ariko ubu noneho nareka nkagenda. Ah!
Ariko santone. Manoye nango ruri hano wambira ko gihe. Esa ni witwaga witaga imbwa mayi. Iyo mbwa yawe ntawe nabonye ma. Nwe santone. Inkweto ze nabonye hano ku muryango. Zagutse zizanari. Kandi rero rero siki njyamasa zikwitwa ndi kwinjira hano za muntu w'inanga nese zari zanditseho muntu w'inanga nta undi muntu wakora rero zari zikwereke kuki zatari ziriya mukozi wa hano ntabwo zanditseho muntu w'inanga shado haguruka tujye mu rugo arafunitse rega nakubwiye ngo imbwa waje ushaka urimo kuyihiga ihiga nuyibona uyica nyine inkweto urasanze ku muryango zari zane sizamuntu w'inanga inkweto what inkweto zisa ngaha zigiye he